azoze icyumweru ejo amujyana muri nyaruguru ubwo ngubwo amaze kumujyana ngiye ngamamagara ku telefone se wambabariye basi niba utanshaka ukama umwana wanjye ko umwana wanjye azampoza marira umugabo ntabyumve nkicara muhamagara kuri telefone n'uwo mu gitondo nari namuhamagaye wambabari wakora imana yo mwishuru ukama umwana wanjye ko umwana wawe nka ko nta mugore wundi ukwiye kumurera kandi nyina araho akiriho aranyihorera ndambwira ni basi korera imana unyoreze n'icyo cyo kurya kijana ngiye kugwa mu nzira ntago tubana nyine ngenirirwa mbunga gutyo aho bwije nkiyegeka mu gihuru nkiryamira cyangwa se naho hose nkaharara mukacya nyine nkomeza ingendo nkiberaho muri ubwo buryo nyine ku buryo ubu nakwirukanye se mu rugo ukoresha byanjye by'umugabo wanjye umene imyenda yanjye w'umugabo wanjye ni kuko umenye ko ari vanga mutungo rusangira isesuye nta mpamvu yo kumbikira umwenda w'umugabo utarawuguze nuwo mwenda w'umugabo wanjye wavuye mu mitsi yanjye nturi na mukeba wanjye ahubwo wowe uri umusahuzi nturi na mukeba wanjye wowe uri umusahuzi Deep Secret TV Mabanga y'urugo n'imyidagaduro Reka dutangire utangire utwibwira ndetse tubwire naho tuye Ubukasi ne Pastasia abantuka mu murenge wa Gishambu akarere ka Huye akagari ka Shori mudugudu wa Cyambwe Ari na Pastasia umuntu utakuzi ndagira ngo banze tubwire utubwire ko hari ikibazo ashobora kwifitanya n'umugabo ariko mbere yuko twinjira ku kibazo cyawe yageze use nk'udishusho y'ubuzima bwa mbere yuko menyana n'uwo mugabo byayimeze bite Ishusho yanjye mbere yuko tumenyana n'uwo mugabo niberaga hano mu irango ku mudamu bitaga mama Janti uwo mugabo yari umucuruzi noneho nkajya nkunda kujya mu irango kwera ko uwo mudamu twabanaga yacuruzaga agiye ngenda mpetse umwana uwo mugabo nyine tumenyanira aho ngaho hashize iminsi ibiri umunsi wa gatatu aza mu rugo mabuja adahari arambwira ati yewe ndashaka ko tubana nge ndamubwira nti uzabikorera igihe kuko bakakanya nta mwanya ngifite ubwo umugabo arambwira ati wowe uze kusanga mu irango hari uzanira umwana nyokobuja uze kuzankubwire isaha ya saa cyenda n'igice niho nasijyanye umwana konka birangiza uwo mugabo mpamusanze arambwira ati umva rero ngwino ureba homba nanjye uzaze kunsura ndamubwira ni icyo ntago ari cyo cyanzanye rindira mbanze nose umwana w'abandi naza nanamuhetsa arambwira ati ngwino ntago uri butinde naha hepfo yabaga mu mudugudu wa Maza uwo mugabo niho yaracumbitse ariko akacumbika afite urundi rugo aho mu murenge wa Gishambu akarere ka Huye ubwo naje kugira gutya njyayumbwira mabuja nti hari umwana mbere nyina wabo hano hepfo ngiye kureba witwa nyiranze y'Imana ngiyewe ndayitanza ariko nabwiraga mabuja nyine muhisha aho ngiye icyo gihe mbere yenda yuko ujya kumureba igishamba aho ngaho yaratuye wewe wakoraga iki hanyuma akubwira ko ashaka ko mubanda mwari mumaze igihe kingana iki mumenyanye twari tumaranye igihe cy'amezi abiri niyo nicyo gihe twari tumaranye ubwo ngiyewe nagiye nyine njya kureba hari mpagera isaha ya saa 11:45 arambwira ati injira mu nzu ubwo inzu nayinjiyemo ndambwira ariko nubwo ninjiye mu nzu simamara iminota myinshi umugabo yahise akinga amaze gukinga ndamubwira nti ngiyewe ndi burwane nawe ntago ibintu bishoboka umugabo andusha imbaraga amaze kundusha imbaraga ndamwemerera akora ibyo akora nanjye birangiza mvuga nti ubwo sinkivuye aho nawe ntago yigeze anyirukana barakiye mu gitondo ajya gucuruza birangiza anzaniye imyenda yo kwambara ndetse n'amavuta yo kwisiga azana n'ibyo guteka arateka birangije umugabo atese tuzabigenza gute rero ndamubwira numva simbizi umugabo ubwe niwe wanyiyogosheye kuko nta data ngira nta na mama nta na basaza banjye nta muryango mbega nari mfite umugabo yikorera byose tumaranye icyumweru aho muri Maza yarambwiye ati ni ukujya gucuruza mu isoko ry'ibusoro ubwo twaragiye tugeze mu isoko ry'ibusoro mbona abana bane baje bikoreye ibicuruzwa ndetse harimo na nyina wabo ariko ngiye icyo gihe nari ntaramenya ko ari nyina wabo ubwo twarakoze isaha ya saa yine igeze bari baje aho mu isoko ry'ibusoro isaha ya saa yine igeze ngiye ndamubwira ndetse aba bana wakoresheje wahembye abana bakigendera cyangwa uriya mugore wakoresheje we wamuhembye akigendera umugabo arambwira ati uri mu biki atabo n'abawe n'abanje nuko gahunda zimeze nuko zimeze mbega ngikwera ko nabaye impfubyi n'ubundi nanjye narezwe n'agasozi mbega nabyakiriye vuba cyane ndavuga nti nta byiza nk'ibi kuba ngiye mu rugo ntazavoma amazi
abana ndabakira nta mwana numwe wigaga amashuri bari abana bane bose batangiza amashuri yahise ambwira akaruwe ubwo nibigiyewe narabyakiriye cyane numva nta n'ikibazo kibinteye ubwo birangije abana amaze kubatangiza amashuri turabana cyane mutubana neza nta rugomo ari mu bintu byiza mbega nyuma yaho naje kumara imyaka 5 ntarabyara ndetse ndi n'umusazi ariko kubwo ubusazi nkaba nararogwaga na nyina nawe abizi umugabo yakoze ashoboye arahaguruka amutse mu bibiri na 2005 kugeza n'ubwo ibicuruzwa byacu bibombye dutangira bushyashya aho dutangiriye bushyashya turabibona ni umugabo we wabyivugiye ati nahandi hantu biturutse ibi bintu biraturuka kuri mama uri kubiha mukeba wawe akaza akabijugunyaho ubwo umugabo koko arirukanka hagiye bakamubwira ko ibibazo byose biri guturuka kuri nyina n'uwo mugore ngenda mubwira numva ibyo byako byagenda kose sinshobora kwanga abana nibaguma ha nubwo wowe n'umugore wawe nawe umufatira umwanzuro umugore akaba yareragiye ahetse umwana w'umwaka n'igice niwe yajyanye noneho birangije nyuma yaho umugabo yarahagurutse akora uko ashoboye ndakira aho mariye gukira ngira amahirwe ngira neza ubutwari bwe yakoze buragaragara mpita mbona urubyaro tubyarana umwana umwe w'umukobwa tumwita umutoni wa se Joseline ubwo mbaye aho ngaho umwana yujuje umwaka n'igice mu rugo mbona bitangiye guhinduka umugabo akajya ajya kunywa ntatahe twari twarasezeranye umugabo akajya ajya kunywa ntatahe ariko nkumva nta na kimwe bimbwiye kuko nta ntonganya sinabaga nabuze icyo kurya cyangwa se icyo kwambara mbega nyine nkacunganwa n'amatungo mu rugo n'abana mvuga ntaba barava kwiga iyi saha nibaza ndabereka ibyo bakora ubwo mbaye aho ngaho ejo bundi ku ijagasha mu kwezi kwa gatandatu ibintu noneho birakomera umugabo aranyirukankana ndara hanze ukuntu byatangiye kugira ngo anyirukankane byaturutse ku gipapuro cy'isambu ndamubwira ntese ko iwacu nahagurishije tukavanga umutungo nk'uko n'ubundi twasezeranye ivangamutungo rusange risesuye igipapuro cy'isambu kikaba cyanditseho uriya mugore mudafitanye isezerano byagenda gute umugabo arambwira atumva njyewe uko byagenda kose nimwe mwese mundebe ndamubwira numva rero imiri uri mukora utekereza umenye ko abana barimo bakura niba ndi kugurira umwana umwenda hari igihe ejo ntazaba nk'umugurira nawe yishakira ugezweho nimba ibintu ukora dore turi bakuru ntago tuyobe ubwenge ugitegure ejo hehawe hazaza h'abana bawe umugabo ati nta kibazo ubwo ndamubwira ntumva rero kujya kuzana icyo cyangombwa cy'isambu ngo gikuze kuri uwo mugore bizaguhenda ujya gusenya urugo utanga andi mafaranga nawe ubwo icyaruta kuva ahetse uriya mwana nanjye dore biramvuna uzamuhe hantu ajya ahinga kuko n'ubundi urumva ko wayahaguze muri kumwe twavanze umutungo rusange n'ivangamutungo rusange risesuye kandi shaka no kubarega nge nanabatsinda kuko byagaragaza yuko jyewe mwampuguje kuko ari ivangamutungo rusange risesuye ubwo birangije umugabo niba yarabyumvise gutyo bihaguruka gutyo ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu ku isaha ya 12:45 z'umugoroba mu mwaka wa 2019 niho byatangiye ubwo yaraje arankubita amaze kunkubita mba ndirukase n'umwana ndigendera ubwo nakamugera imbere nuko bwa mbere twari nakamugera imbere nge nabonaga nabiciye amazi nyine navugaga ko ari by'ubusinzi nakamugera imbere ati jyewe singa ukeneye imbere yanjye ndamuhunga ndamwihorera yahise ajya ahantu muri haruguru azana umugabo bita mbombo amujyana ku isatere amugurira inzoga amugurira n'umuceri arateka araramugaburira uwo mugabo mbombo yaraye aho ngaho saa yine zuzuye nayo nihisha ahantu mvuga ngo nanjye ndebe ibyo bakora kuko yari inshuti yiwe nibwo yashoreye izo nka 6 n'ingurube 2 zihaka ndabikubwira ubwo barazishoreye muri iryo joro nge narabyireberaga ndamubwira nyamara papa muto ntibintu ukoze ntago ari byiza ahita anyirukankana n'umuhoro ndamureka inka barazishorera bazijyana mu karere ka Nyaruguru
amaze kuzigera mu karere ka Nyaruguru yahamagaye uwo mugore nyina wabo bana ngo naze amubwira amuhamo inguru umwe ihaka ariko inke eshatu arazigurisha n'ingurube yindi arayigurisha inke eshatu imwe inke ebyiri bamuhaye ibihumbi 340 indi yo sinza amafaranga yigurishije ibyo nabashije kumenya nibyo nabibwiwe n'umuntu wari wayigeretse ingurube bamuha ibihumbi 150 ubwo ayo mafaranga sinigeze nyabona nta kintu na kimwe nigeze nyakoresha amafaranga umugabo ashyira ku mufuka aya matungo yari yaraguye twanayo twari twarahahanye naho twayaguze hose barahari abaturage barabiza iyo ngurube twayiguze naho iyo nka yaguzwe abaturage barabizi ubwo noneho birangije njyewe mbona birancanze ngira umugabo ntariko uwo twari tukibasha kuvugana ibintu uri gukora ntago ari byiza uri gusenya urugo kandi bizakurisha arambwira ngo ntago ahubwo katabamo amafaranga nta n'agahugu katabamo abagore ese ni ko gahunda zimeze ubwo umugabo bwarakeye bucya ari ku cyumweru ahamagara umugore we na mukuru we ngo bazaze ngo ababwire baraje umugabo nanjye arantumira nicarana na mukeba wanjye n'uwo mukuru wa mukeba wanjye birangije afata nyina yarabatumiye ngo aze ngo jyewe ngo bangishe inama ngo nsohoke mu rugo mukeba wanjye ngo yinjire nanjye ndamubwira ntumva twarasezeranye byemeye n'amategeko nanjye sinshaka ko abo bana babunga kuko ejo hazaza nabazwa amaraso yabo ndemera ko abana bajya mu rugo mama y'iwabo akaza akabarerani kuko urwego bagezemo bamaze kuba abantu bakuru nyina wabo naza barera ariko nanjye wumve ko afite inzu yiyubakiye nanjye ifite iyanjye twubakanye naza ajye mu nzu ye nanjye njye mu nzu yanjye umugabo ati ntago bishoboka ntago nshaka ko ubana n'abana banjye noke niba udashaka ko mbara rero mu nzu twubakanye nyubakira indi nzu njyewe nsohoke mu rugo mfite aho ninjira kuko twasezeranye byemeye n'amategeko urazi ko ntari indaya ubwo umugabo ati simbishaka ntago unyobora njye nzakora ibindi ndamubwira ntumva nanjye mukeba wanjye ntago nza gusohorwa n'umuntu w'indaya utarigeze usezerana hano basikazi niki mukeba wawe akurusha wumva gishobora gutuma ariyo mpamvu usohorwa mu nzu bakayakwiye njyewe ikintu ndi gusohorwa mu nzu umugabo wanjye pe akunda abana 100% we umugabo arashaka gucyura abana ariko agacyura abana njyewe arimo agira gute arimo anjugunya hanze nanjye nkanga kujya hanze nakwanga kujya hanze nkaba ari byo kintu nzira ndetse ejo bundi tujya inama ndamubwira ntumva rero wowe reka njyewe mbishyiremo imbaraga tuzajye aho mu karere ka Nyaruguru tujye gucyura uwo mudamu n'abo bana baze bicare mu rugo ko nibicara hano nanjye ubwanjye nzaba nezerewe noneho twebwe njyewe na mutoni n'uyu mwana ushakira ahantu ho kuba umugabo arabyemera umugabo amaze kubyemera hari ahantu hari hasigaye iwacu agapande gatoya njya kugatanga kuko ari naho twari gukuraho amatike ajya kuzana abo bana tukabasha no kuyuba twagira gute twayabasigira mu rugo bagasigara bayakoresha nyine ise abari hafi ubwo naragiye bampa 30,000 byari byasigaye bamaze kubimpa umugabo turi kumwe ubwo sari saa 11:45 niho twari turi mu irango umugabo arambwira ati ngiye kuzana igare hano hepfo wewe umanuka ndagusanga muri mukura ubwo nge nahise manuka mpagarara muri mukura nkuko yambwiye ngaraje saa 12:45 ziragera saa moya n'umunota umwe biragera noneho mfata telefoni we ndamuhamagara namuhamagara rikaba nomero kompozi nahamagaye amaturene bambwira ngo ni nomero kompozi ku bwa kare barambwira ngo uwo murongo ngurajimije nahise fata iki nahise fata muri ya mafaranga 30,000 nkura minota y'igihumbi ndayitegesha nditahira maze kwitahira ngera mu rugo ngeze mu rugo amafaranga ndayabura kandi nyabura maze kwishyura uwo mumatari ndavuga ni noneho pe aranyica ntaranyica umugabo amafaranga yaragiye kubera icyo yabuze njyewe nari mpetse mu gitenge mpetse n'umwana nyine amafaranga nayashyize ku ipfundo gutya nakuyemo 1,000 asigara 29,000 andi ndayapfundika mvuga ni nta kintu ngomba kuyakoresha tugomba kuyakoresha gahunda twasezeranye n'umugabo noneho birangije ngeze mu rugo ndebye amafaranga ndayabura nururutse umwana ngira gutya nkumva muri gitenge amafaranga ndayabura ndavuga nti ntibishoboka n'amafaranga kuva hatabona nyataye mu nzira nubu nta buze ukuntu napfunditse nabi amafaranga agatakara njyewe naje gusubira inyuma amafaranga ndayashaka ndayabura amafaranga amaze kuyabura naragiye hari umukecuru witwa Mukaruziga Pefania kubera ko uwo mugabo wanjye bamutinya ndara bamutinyira iki
bamutinya kukagira amahane cyane. Ubwo ndara hanze. Hanze gutya inyuma y'inzu aho umugabo ngataza gusohoka mbone kuko ayo mafaranga yari anteye ubwoba bitewe nuko yarayazi. Kandi twasezeranye gahunda y'ikintu runaka tugiye kuyakoresha. Ubwo noneho birangije saa 9 n'igice numva imbehe iranyishe ntangiye gutitira ngenda mbwira umupangaje uri mu nzu wacu nti nkingurira ntariko byangendekeye gutya na gutya ntimuvuge ko ndi hano. Ubwo barankinguriye bampa igitenge sasa hasi ndaryama. Ubwo mu gitondo bwarakeye umutima urandye ndavuga nti gukomeza kubisha nubundi nta nyungu. Ngewe niyeretse umutware wanjye ndamubwira ntumva rwose pe ndi imbere yawe ukoresha uko ushoboye nge ntayo nariye uburyo yatakayemo nange byancanze. Umugabo ntago yabyakiriye ngiye kuvuga aravuga ngo amafaranga ngo ufitaho nayashyize ngo ni imitwe namutekeye. Ndamubwira nti gahunda twaye turimo zari zo kubaka ntago zari zo guteritwa imitwe. Niba ubona ndi guteka imitwe amafaranga ya mbere naragurishije nkayaguha none ibihumbi 30 kwabona aribyo nakwima. Ntubwo ukora uko ushoboye nge nishyize mu mako y'Imana. Ikintu giyewe mbona nta na kimwe. Mbona nana kimwe gusa giyewe ndabireba ntabasha no kuba namwegera nkamugisha inama. Ntacyo. Nta kina ndusha. Nta na kimwe. Nta kina ndusha nta na kimwe nta nubwo antera hamahana. Nabo bana ntibantera hamahana. Ahubwo amahana afite umutware. Amahana niyo afite umutware nge wakambira ngo ngewe ntago shobora kurya ibyo kurya ntabona abana banje. Aribwo namugiraga inama nti wowe dukore gutya tuzana abana mu rugo abana babashe no gusubira ku mashuri yemwe nibiba ngombwa ngewe nzajya no kukagara imbisinyire ko ngewe shaka kuzana mukeba wanje akaza kicara hano akarera abana n'abana bakobwe bageze mu myaka 15-16 baba bageze igihe kibi n'abana bikomeza kubunga dushaka uburyo twagarura abana mu rugo noneho ngewe nge nawe tureba akantu twabamo. Ikibazo nakigejeje mu buyobozi kagari karabizi mudugudu urabizi umurenge urabizi na ribu irabizi. Ubwo uyu munsi nibwo narimvuye kuri ribu bama konfikasiyo yuko agomba kwitaba. Ubwo nanjye noneho ndavuga nti hari igihe cyageze nyine muri uko guserera kw'imitungo n'iki baramuzana hano kuri ribu afungwa icyumweru kimwe anumaho ngo ninze musabire imbabazi. Ubwo nje kumusabira imbabazi ndaza ndatakamba hano kuri ribu umugabo baramumpa ariko ninki ngiye impamvu natakambye nuko yambwiye ati rwose mbabarira cinko nizamba nk'umudamu wanjye ndakwemera kandi ziko naguteje igikumwe tugasezerana byemeye n'amategeko mbabarira unkure hano hantu ngiyewe ntago nzongera nange rwose nabyumvise vano ndavuga nti gukomeza kwifungirishiriza umutware ntacyo bizamarira kuva yemeye buriya tugiye kongera dutuze tuba abantu bashya nkuko twari intangarugero mu mudugudu. Ubwo naramufunguje maze kumufunza ko kanya tigera mu rugo mba ndakubiswe nanone ankubitana n'umwana we witwa Ngeneri yasigiye uwo mwana witwa Ngeneri Karabisi yasigiye. Ariko uwo mwana agiye nakubitwaga uwo musa afungurwa nkubita yanzizaga ngo amafaranga ng'ibihumbi 340 yasigiye uwo mwana ariko ayamusigira ntabizi umwana yirirwaga yagendana ku rutugu na telefone ya se byose birimo gye rero sinari nzi ko afite urumva ntakumvikana twaye dugifite ubwumvikane yari abifitanye n'umwana we kuko abana be bari bana nankingiranye bakajya bateka ibyo nakoze gye nkirirwa nshishuru. Ubwo birangije ushinzwe umutekano bita Jean Bosco Sebarinda niwe waje kwaka amafaranga uwo mwana aragenda arayabika ariko se afunze batazi kare yabitse amafaranga ye ngo ni muha amafaranga ye kuko ngo nige wabitengo kugira ngo amafaranga yanyabagire. Nibwo ushinzwe umutekano ushinzwe isiba bita Jean Bosco Sebarinda niwe yavuze ati wirenganye umugore amafaranga yasigiye umwana wawe tubona atangiye kuyanyanyagiza turayamwaka turayabitse ngo ne tuguha amafaranga yawe ariko noneho babimubwira namaze gukubitwa n'uwo mwana yakubiswe. Ngiyewe umugabo wanjye ndamukunda. None ko umva guhohotera kuri iki mudatandukana. Ngiyewe umugabo wanjye nari namufashe nka data na mama. Kuko nge naravuze nti mbonye data mbonye mama birarangiye uyu niwe buzima bwanjye. Nange mukorera byose nkuko nabonaga ko mbonye data nka mbonye mama mukorera byose mukorera ibishoboka. Kugeza n'uyu munsi wa none nkubu umwana ejo bundi kwa gatanu antwara umwana. Umwana wonkaga w'imyaka 2. Umwana azuzuza icyumweru ejo amujyana muri Nyaruguru. Ubwo nk'ubwo amaze kumujyana ngiye nkamuhamagara ku telefone se wambabariye basi niba utanshaka ukama umwana wanjye ko umwana wanjye azampoza amarira. Umugabo ntabyumve
nkicara muhamagara kuri telefone n'uwo mu gitondo na muhamagaye umwamba bari wakora imana yo mwishuru ukamba umwana wanje ko umwana wonka ko nta mugore wundi kwiye kumurera kandi nyina araho akiriho aranyihorera ndamubwira ni bas korera imana unyereze n'icyere cyo kurya kijana ngiye kugwa mu nzira arambira ngo gese ishobora kuza aho ngaho ibutare nta kintu ngomba kuza kwakora ndamubwira nti nuko nturakoze sinzi umugore watwumvise waruri ndi kumubwira gutyo waruri mu kazi arambira atumva ngo no hano nkakire ka cyayi no kugenda byananiye kubera inzara nari maranye iminsi nuko amaze kunyakira ka cyayi nibwo nabonye imbaraga singeza hano kuri ribo ribo ndaza ndabibabwira ndabibatekereza ngo amaze kubibatekereza nyine sohoka mbaye umuntu wari witaye na hano ntago nari mpazi mpayubwe n'uri ya mudamu wundi utashye ndavuga nti ngiye wereke ikibazo cyanjye gyewe ngicishe kuri radio ni kuko ndumva nubundi kongera gufungisha umugabo ndumva nta kintu byamarira byiza nuko yampuwa umwana noneho abo bana nabo bakuru akabazana mu rugo basi nange akashakiraho mba kuko singira iwacu nta nisambi hari ngo ndajya kuwahinga singira hepfo singira ruguru aho twabaga mbere nyine naho uwo mugabo ari ubu ngubu ni haba ntago tubana nyine ngenirirwa mbunga gutyo ahubwo ije nkiyegeka mu gihuru nkiryamira cyangwa se naho hose nkaharara mukacya nyine nkomeza ingendo nkiberaho muri ubwo buryo nyine ku buryo ubu narakwirukanye se mu rugo we arampamagara ngo ninze mu rugo nagera mu rugo bikongera bigahinduka nkongera n'ubundi nkajya kubuyera ejo akongera akampamagara ngo waje mu rugo nkajya mu rugo ku buryo n'ubu utumva ko uwo mugore nyina wa mwana ari we ufite uruhare mu kunsenyera ntagariwe uruhare harundi mudamu yinjiye hani sahera nakurura rupapuro biriho umukuru w'umudugudu waho yari yarumpaye witwa nyirabakunzi uwo mudamu abyaye kabiri ariko abo bana afite ntagara b'umugabo wanjye niwe yinjiye niho iyo mitungo yose ijya nkuba ejo bundi yahajyanye matora y'ibihumbi 30 ahajyana amasafuriya 6 ahajyana imiguru yanjye 3 y'ibitenge ibintu byose niho byashiriye ejo rero nabashe kwegera umudamu nyirabakunzi arambwira senyirabakunzi mu by'ukuri usenyeye uri umwana w'umukobwa umudamu nyirabakunzi agiye kumbwira arambwira ndamubwira nti mujya muri arubefu kujya kwipimisha n'umugabo wanjye ntabwo mwavuye muriye ibihumbi 3500 ati byabayeho ujye kugura amatora wari uzi ko mbizi umugabo wanjye akura amufuka akaguha amafaranga ati ntabwo nari nzi kubizi none se muba ku nkubi wari uzi ko mbizi ati ntabwo nari mbizi mujya kwimukira hano uzi ko ntazahamenya wari ubizi ntabwo nari mbizi nicyo ngusabye rero ni kimwe gerageza kumpa imyenda yanjye iri hano ugerageze no kumpa ibikoresho byanjye by'umugabo wanjye umpe n'imyenda yanjye w'umugabo wanjye ni kuko umenye ko ari ivangamutungo rusange risesuye nta mpamvu yo kumpa ikintu umwenda w'umugabo utarawuguze ni uwo mwenda w'umugabo wanjye wavuye mu mitsi yanjye nturi na mukeba wanjye ahubwo wowe uri umusahuzi nturi na mukeba wanjye wowe uri umusahuzi ubwo nyirabakunze aravuga ati gyewe ati niba ari uko bimeze ahubwo ati n'uwo mugabo wawe nawe njye nareba nabi nanjye nzamufungisha ubwo birangirira aho ngaho nyine ngiye ikibazo hanini nari mfite ngiyewe nuko gufungisha umugabo nta kintu na kimwe bimaze ahubwo mwamwegera nk'abanyamakuru mukabasha kumugira inama akagarura abo bana mu rugo nk'ubwo abo bana ntibiga ubu harimo ubugeze mu wa 6 hari n'ubugeze mu wa 5 harimo n'ubugeze mu wa 4 abo bana ntibiga bite kandi ntibana nabo abo bana barigaga nkumva icyifuzo mfite aho kugira ngo u Rwanda rw'ejo rukomeze rubunge rurengane abana bagaruka mu rugo yemwe ntugiye nkajya no ku kagari nkabisenyera yuko nyina w'abana n'abo bana bagarutse mu rugo kuko iyo yicaye umugabo aravuga ngo ngewe kwicara ndya abana banjye batirimo barya ngewe mba numva afite ikibazo wenda nkareba ko ikibazo ari aba bana be nk'uko umugore yaje kuza mu rugo avuga ngo singiye mu rugo rw'umugore wasezeranye ngewe nkabishyiramo uruhare uwo mugore akaza ariko ngahabwa n'umwana wanjye noneho ngiye basi kuko nubundi nabaye imfubyi kera namenyereye kwiberaho nabi ngewe nkavamo nkagenda ariko noneho umugabo akabona kugira umutuzo akabona abana be nge ngahe kuwanjye nkagenda nkarebaho ahantu nzibera nakora akazi k'ubuyaya kuko nubundi nari nkamenyereye ariko nkagakora mpetse umwana wanjye icyo kibazo mfite kikaba cyari icyo Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro.